Yesu ashimwe. Yesu nahimbazwe. Ndanezerewe kongera kukwakira no kuri. Twaganira ijambo ry'Imana kandi twarungutse ndetse abatwumva barungutse kandi hagiye haboneka n'ibyifuzo n'ibitekerezo ko twakongera tukagutumira ukagaruka ukongera ukatuganiriza ku ijambo ry'Imana. Ni karibu rero, Imana igushyigikire kandi umwuka w'iteka we muri we kugira ngo umugabura mwiza w'ijambo ry'Imana. Ni karibu utangira usenga Imana hanyuma ukomeze unatuganiriza ijambo ry'Imana. Imana igushyigikire cyane. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha ko mwemeye ko twongera kuganira ku byo ijambo ryawe rivuga. Reka dusenge. Turagushimiye Imana ishobora byose, turagushimiye Uwera Murengezi, icyubahiro ni icyawe, waturindiye ahantu hatandukanye. None Nyiringabo, uyu mwanya udushyiriyeho igihe cyiza cyo kumva ijambo ryawe kugira ngo tubashe kubona ibidukomeza muri runo rugendo turimo tugana ahera hawe. Ndagusabye ngo weze ubwoko bwawe bugiye kumva iri jambo, kandi ndakwinginze ngo nanjye Uwiteka ugiye kurigabura, nanjye ugeze cyane kandi umboneze, unkoze ikara ryaka ku munwa, mvuge mbwirijwe nawe, nkubere igikoresho wikorera kuko uri Imana, nkubere mikoro wirangururire Uwiteka Nyiringabo. Ngaho bana natwe duhe ibihe byiza, imbaraga n'amavuta, ukomeze kutugwizaho kuko uri Imana ishobora byose, mu izina rya Yesu, amen. Aleluya bwoko bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Nongeye kunezerwa mu mutima ko tugiye kuganira. Imana nibahe umugisha. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, turaza gusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko ibice 5. Kaduhe turebe ku murongo waho wa 22. Haranditswe ngo umwe mu batware b'isinagogi witwaga Yayiro araza, amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye, aramwinginga cyane ati, agakobwa kanjye karenda gupfa, ndakwinginze uze ukarambikeho ibiganza byawe gakire kabeho. Imana ishimwe. Turasimbuka dusome umurongo wa 35, dukomeze. Umutwe w'amagambo uranditse ngo azura umwana wa Yayiro. Akivugana nawe haza abavuye kuri wa mutware w'isinagogi bati, wa mwana ko yapfuye uracyaruhiriza iki umwigisha? Ariko Yesu ntiyabyitaho, abwira umutware w'isinagogi ati, witinya, izere gusa. Ntiyakundira undi muntu kujyana nawe keretse Petero na Yakobo na Yohana mwene se wa Yakobo. Bageze mu muryango w'inzu y'umutware w'isinagogi, ahasanga urusaku rw'abarira n'ababoroga cyane. Nuko yinjiye arababaza ati, ni iki gitumye musakuza kandi murira? Umwana ntiyapfuye ahubwo arasinziriye. Baramuseka cyane. Arabaheza bose, ajyana se w'umwana na nyina n'abari kumwe nawe, ajya aho uwo mwana ari, amufata ukuboko aramubwira ati, Tarisa kumi, bisobanurwa ngo gakobwa ndakubwira ntibyuka. Uwo mwanya ako gakobwa karabyuka karagenda, kuko kari kamaze imyaka 12 kavutse. Uwo mwanya barumirwa cyane. Imana ishimwe kandi Imana itugiriye neza. Haleluya. Tugiye kongera kuganira ku ijambo ry'Imana. Iki cyigisho najyaye intego ivuga ngo bwira Yesu azarebe, cyangwa se hamagara Yesu azarebe. Imana idufashe cyane. Ngo uyu mutware w'urusengero cyangwa se umutware w'isinagogi witwaga Yayiro yabonye umwana warembye cyane, ndetse yabonaga koko birangiye. Imana ishimwe. Yari arwaye ageze ku rwego rw'uko agomba no gupfa. Arangije aravuga ati, hari umutware ushobora byose. Imana ishimwe. Haleluya. Arangije aravuga ati, hari Yesu w'i Nazareti, uwo bajya baririmba, uwo bajya bavuga, uwo numvise ukora imirimo n'ibitangaza, reka nze mubwire aza ndebere. Haleluya. Nawe ndagira ngo nkwinginge uyu mugoroba ngo bwira Yesu mugira neza azarebe. Haleluya. Aragenda rero yegera Yesu aramubwira ati, dore agakobwa kanjye kararwaye. Haleluya. Amen. Kararwaye kandi kararembye. Ese waza ukakarambikaho ikiganza cyawe
ko kakira kakongera kakagenda. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Ngo bakiri aho bagiye kubona babona abavuye mu rugo rwa wa mugabo cyangwa se rwa wa mutware w'isinagogi, baraza barira cyane, baramubwira bati turacyaruhiriza icyo umwigisha, ko ka gakobwa kamaze gupfa. Imana ishimwe kandi Imana itugire neza. Ariko Yesu abwira Yayiro ati ihangane, haleluya, wowe witinya, ahubwo wizere gusa. Imana ishimwe. Ugiye kureba ibyo Imana igiye gukorera hano hantu. Imana itugire neza. Aravuga ati uretse gato, uraje wirebe icyo Imana yashyize mu bantu. Uraje wirebe Imana ikora imirimo. Uraje wirebe Imana ikora ibitangaza. Aramubwira ati wowe tuza, ahubwo izere gusa. Imana ishimwe. Abantu ikintu babuze benshi ni ukwizera, kongera kugira ibyiringiro, bakavuga ngo dufite Imana. Imana ishimwe. Kuko uyu mugabo yavuze ati dore niringiye Yesu, nizeye umwana w'Imana ko hari ibyo yakora, reka muhamagara aze arebe. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Hanyuma rero barangije barimo bavuga bati ako kana karapfuye, Yesu asubizamo ibyiringiro umugabo. Imana ishimwe ko iyo tubuze ibyiringiro, iyo tubona bitugoye, iyo tubona ibyatubwiye bitinze, Yesu umwana wayo ajya tugaruramo ibyiringiro, akatubwira ngo aracyari ibyiringiro, nimukomere cyane, ibyo navuze no kubikora nzabikora. Imana ishimwe. Hanyuma rero abwira Yayiro, aramubwira ati wowe turize, wizere, ntugire ubwoba, witinya, uri kumwe n'umugabo ufite ubutware. Haleluya. Imana ishimwe. Aramubwira turi kumwe n'umugabo ufite imbaraga, nawe izere kuko wamenye Yesu. Izere, komera kuko ufite umugabo ufite imbaraga. Imana ishimwe cyane. Arangije rero barakomeza. Mu kugera mu rugo ngo basanga induru ari nyinshi, basanga umuborogo ari mwinshi, basanga bigoranye cyane no kubona aho unyura abantu barambaraye bigoye, kubera bumvaga yuko umwana yapfuye, ndetse koko yari yanapfuye. Imana itugire neza. Ariko Yesu umugira neza arangije abwira Yayiro, aramubwira ati humura, mwebwe mwirira cyane, ntabwo umwana yapfuye, ahubwo arasinziriye. Imana itugire neza. Ntabwo Yesu ageze aje kuduhuhura, nta nubwo azaje kutubwira amagambo adukomeretsa. Haleluya. Ahubwo azaje kudukomeza. Imana ishimwe. Azaje kudusubizamo imbaraga. Aramubwira ntiyamukanga ngo dore yapfuye, amaze igihe apfuye, ntabwo ari buzuka, dore yapfuye byarangiye, uzaniye iki, umururije iki? Oya, aramubwira ati humura, umwana ntabwo yapfuye, ahubwo arasinziriye. Iyo umuntu abwiye Yesu ngese ko ambwiye ngo nzashaka, ngo uzamumuga, none bigenze bite? Bigeze hehe? Ntabwo azaje kukubwira ngo uwo mugabo ntakiri, ntabwo yazaje kukubwira ngo nta nubwo azaba, ahubwo arakubwira akawugira akagusubizamo imbaraga ati humura, biracyasinziriye, ntabwo byapfuye. Imana itugirire neza. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Nuko rero arangije yegera ka gakobwa. Imana ishimwe. Yesu n'ibidafite isura ajya abiha isura. Haleluya. N'ibitamba yajya byandika, n'ibikomeye ajya bihindura ibyoroshye. Ni umugira neza, ni umutabazi, ni umurengezi. Igisigaye ni ukumwizera, hanyuma byose akabikorera gukiranuka kwe. Imana ishimwe. Arangije rero yegera ka gakobwa arakabwira ati tarisi kumi. Haleluya. Ati gakobwa ndakubwiye byuka. Imana ishimwe. Ndakubwiye ngo nibikomeye nk'ibitare, n'ibyavuye mu buzima, n'ibyo ubona yuko byarangiye, Yesu ahari ku bwabyo kugira ngo byose bikanguke, kugira ngo bisubirane ubuzima. Imana ishimwe. N'ibyapfuye biramwumvira, n'ikimenyimenyi urebe kwaraza yari amaze iminsi ngahe mu, ariko akigerayo gusa, Imana ishimwe, biramenyekana asubirana ubuzima. Ntabwo ari aho gusa, uko abisanze ntabwo ariko abisiga. Asanze akagakobwa kavuye mu buzima, kapfuye, waravuga ati ntikapfuye. Imana itugire neza. Ati ahubwo karasinziriye. Arangije aranakabyutsa,
arangije agafata ukuboko aragahamagara karabyuka. Imana itugirire neza, akabahereza ari kazi. Imana itugirire neza, haleluya. Barishima baratangara. Imana ishimwe. Yesu azagukorera imirimo, Yesu ajya dukorera ibitangaza. Imana ishimwe. Hanyuma bikamenyekana, ako kana arakazura agasubizamo ubuzima kandi kagira ubuzima. Bwoko bw'Imana, twizere Uwiteka umuremyi wacu. Uko abisanze ntabwo ariko abisiga. Yasanze kavuyemo ubuzima asiga gafite ubuzima. Imana ishimwe. Izere yuko niyaza agasanga nta mafaranga ashobora gusiga wayabonye, yageze kwa Manowa, haleluya, asanga nta mwana bafite, asanga bagowe cyane, ariko ahava basigiye Samusoni, ahava bahaye isezerano ry'uko bazabyara. Imana ishimwe cyane. Kandi ariyizira. Nawe ibyo ubona bikugoye, ibyo ubona udafitiye imbaraga, bwira Yesu ngo ngwino urebe. Imana itugirire neza, mubwira aze yirebere. Namara kuhagera, ibidafite isura arabisigira isura, ibidafite ubuzima arabisigira ubuzima. Ubona ngo akazi biragoye, reka mubwire nshuti yanjye muvandimwe, bwira Yesu aze arebe. Nimba ubona kwiga birimo byawe, bwira Yesu aze arebe. Njyewe yigize kunsura, mbona bigoye cyane, nabuze minervari, ndeba hirya no hino, ariko umwami wanjye angirira neza, haleluya. Ndi umugabo wo kubihamya. Ubu nsoje segonderi, amashuri 6 yisumbuye, n'igiceri na kimwe cyanjye natawe. Ni umugira neza, agira neza, ntabwo avuye mu mufuka w'imiryango yanjye. Oya, haleluya. Erega imiryango ntacyo yakumarira, ariko umugira neza hari ngo akugire neza. Wowe muhamagara azare. Njyewe nabonaga bingoye, nabonaga ishuri ndiretse, ariko ndamuhamagara igihe kimwe, ryamye ndamubwira ni Yesu ngwino urebe. Wavuganye nanjye urambwira ngo nziga, none se ko bigenze bite? Biragenda bite? Hanyuma ndamuhamagara, nini wiyizire wirebere. Nabonaga nta mbaraga mfite, haleluya. Nabonaga zirangiye, izo nashizemo ngo nige bibaye, mbona birangiye cyane, amanota mbona arayamaye. Ndavuga ni none ndigane. Ndamuhamagara ni ngwino urebere, haleluya. Yumvira imfubyi n'abapfakazi, yumvira buri wese ku rugero rwe. Yesu aramwumvira. Hanyuma ndamuhamagara, araza rero. Hashize ibyumweru 2 abandi biga, njyewe niryamiye mu rugo niturije cyane, mvuga ni sinziga gisiteri. Izere Imana, haleluya. Yesu yabwiye Yayiro ngizere, nanjye narayize. Ntabwo ngomba kujya kwiga gisiteri, njyamye iwacu. Imana ishimwe. Izere Imana kubikugoye. Irangije hashize ibyumweru 2 nibwo yamaye minervari mu mushinga undi. Ubu nsoje nitwereke ndacyayisenga. Imana ishimwe. Ndi umusore ushima Imana, haleluya. Nshimiye Imana cyane. Hanyuma rero bwoko bw'Imana, Imana yakoze ibyo. Yesu umukiza nkamuhamagara ngwino urebe. Nawe muhamagara umubwire ngo ngwino urebe. Ibyo wambwiye dore ngibi, wansezeranyije kuzanyubakira urugo, none ngwino urebe. Dore birandenze, imbaraga zanjye zirashize, ngwino urebe. Imana ishimwe. Uko arabisanga siko arabisiga. Arasanga ubuze ukugira, agusiga ufite ukugira, haleluya. Imana ishimwe cyane. Yageze kwa Aburahamu, icyo yakoze mwarakibona. Hanyuma abwira Aburahamu ngo uzabyara umwana w'umuhungu. Imana yasanze nta mwana bafite, ibona uriya mubyeyi agowe cyane abona rwose bimugoye, ariko Imana ishimwe. Irangije imuha umwana w'umuhungu. Ese nimwibuka hano, Imana ishimwe cyane, ubwo yari ari mu rusengero arimo asenga, haleluya. Umutambyi akamureba akavuga ngo uzagezayo n'isindwa ryawe. Burya ntabwo ryari isindwa, ahubwo yari ari kubwira Imana ngo ngwino urebe, haleluya. Arimo kwibwira ngwino wirebere. Kubona bimeze gutya
agahinda nzakageza he? Ngwino urebe. Imana ishimwe, irangije iramwitegereza, iramubona cyane. Haleluya. Irangije imuha isezerano ryo kuzabyara umwana w'umuhungu. Imana imuha umwana w'umuhungu. Imana ishimwe, imuha Samweli. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero reka mbabwire inshuti zanjye, bwoko bw'Imana, yewe mubyeyi ubona binaniranye, uti ubu nzabyara ko mbona birangiye. Nimba yaravuganye nawe, niba itaranavuganye nawe, yibwira ngo ngwino urebe. Haleluya. Uko irabisanga siko irabisiga. Imana ishimwe. Bwira Yesu azarebe. Ese uri mu buzunguzayi, Imana yasanga urimo kuzunguza, yarangiza ikagusiga wagiye mu isoko nk'abandi, cyangwa ikagushyira mu iduka nk'abandi. Yihamagara izirebe, yibwira ngo ngwino wirebere. Haleluya. Yagusanga uri munsi y'ikiraro. Haleluya. Wabuze uko ugenza, uri mayibobo, ikakugirira neza. Yihamagara irebe, bwira Yesu umukiza, dore mubo yitangiye ku musaraba, nawe urimo, kuko yaravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimusange ndabaruhura, kandi abadafite ifeza n'izahabu namwe nimuze mwigurire. Ibyo ni umwami wacu wabivuze. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Muhamagare azarebe. Hamagara Yesu umukiza aze yirebe. Uko arabisanga ntabwo ariko arabisiga, kandi nagukunda aragukundisha n'abandi, kuko haleluya hari ijambo ryambwiye ngo kuko wambereye inkoramutima ukaba uwo kubahwa, nanjye nicyo nzagukiriza. Imana ishimwe. Ndagira ngo nkubwire ngo ngera umwizere. Yewe mugabo, ntabwo ikizima ari ukubivamo, ahubwo bigumemo. Umubwire ngo ngwino urebe. Ntabwo ikiza ari ugusubira kunywa amayoga. Oya, bwira Yesu ngo ngwino urebe. Nubwo ubona bikugoye, yewe musore we, yewe mukobwa, uri kubona birangiye, ariko mubwire azarebe. Ni ukuri, mubwire azarebe. Imbaraga zawe urabona zirangiye, imbaraga zawe urabona zishize, ariko bwira Yesu. Haleluya. Bwira Yesu umukiza, bwira Yesu umurengezi, azarebe, aze yitegereze uko ari bubisange. Hari icyo arasigaremye. Haleluya. Arasigaremye amashimwe mu mutima wawe. Imana ishimwe cyane. Ongera umwegere nk'uko wajyaga umwegera. Haleluya. Yaravuganye nawe, mubwira azarebe. Imana ishimwe. Namara kuhagera nawe uri buze kubimenya. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Arasanga ufite ibibazo, arasiga ufite ibisubizo. Haleluya. Nk'uko yageze kwa Yayiro, mwabibonye, mwabyumvise, mwumvise uko byagenze. Imana ishimwe. Yayiro yarizeye, arangije aravuga ati reka mbwire umuremyi wa byose aba ari we wiyizira. Haleluya. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo mbere na mbere hariho jambo, ngo kandi ijambo yahoranye n'Imana, ngo ibiri mu isi byose nta na kimwe kitaremwe n'ibiganza bye. Imana ishimwe. Hanyuma rero natwe Yesu Kristo niwe muremyi wacu, niwe jambo. Imana ishimwe. ubu uvugwa muri Bibiliya. Hanyuma rero mubwire, uwakuremye ntacyo yakwima. Imana ishimwe. Utanga ubuzima ntacyo yakwima, ahubwo bwoko bw'Imana, ndagira ngo mbabwire mutinde kuri Yesu uyu. Imana ishimwe, maze abagirire neza. Haleluya. Imana ishimwe. Ndagira ngo rero mbingire bwoko bw'Imana, wabonaga binaniranye, wabonaga bigoye, oya, tuzi umutima ufite umutsinzi, ufite Yesu. Ongera umubwire, dore wajya gusenga ukagira ibihe byiza, ugasenga mu materaniro, ukajya ku misozi ugasenga iwawe, ugasenga uryamye, ugasenga. Nshuti yanjye, yewe rubyiruko we, bene data, ibi bihe turimo birakomeye. Dukeneye kwizera Yesu, tukamubwira akaza akirebera, akaduha agakiza akazi. Haleluya. Imana ishimwe. Rero ndagira ngo mbinginge, nimubwire Yesu azarebe. Imana ishimwe. Azakora imirimo. Imana ishimwe. Azadusange, azadushoboze, aguhe imbaraga. Dore utangiye gukumbura uburyohe bw'inzoga, ariko yewe mugabo, ko wari warayivuyeho, ndagira ngo mubwire, ongera umwizere. Ese wari indaya, none utangiye gukumbura
uburaya bwawe. Oya, bwira Yesu, mubwire ngo ngwino urebe ibyo wankuyemo, dore bishaka ko mbisubiramo. Ngwino urebe. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Uwiteka avuganye natwe mu ijambo rye, none aravuga ngo nimumbwire nze ndebe. Haleluya, mubwire Imana izirebe. Imana itugire neza kandi Imana idusanga. Bwoko bw'Imana nimutuza cyane. Haleluya, mubwire Imana izirebe kandi Uwiteka uko ari bubisange ntabwo ariko ari bibisige mu izina rya Yesu. Dusenga Imana kandi aho muri mwizera Imana, mubwire Uwiteka azarebe. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Mubwire Uwiteka azarebe kandi uko ari bubisange ntabwo ariko ari bubisige. Dufatikanye dusenga Imana. Uri Uwiteka witwa ndiho, ubanye natwe muri uyu mwanya. Haleluya, urakoze kubw'ijambo ryiza Mana ishobora byose. Tumenye yuko dukwiriye kwizera kandi tumenye yuko dukwiriye kukubwira ukaza ukirebera. Haleluya, haleluya. Turagusabye rero murengezi w'ubugingo, turagusabye Data wa twese ngo niwiyizire wirebere. Haleluya, abo wavuganye nabo n'abo utavuganye nabo, ngwino wirebere. Buri wese uri bugukenere, buri wese uri buguhamagare ngo uze urebe, ururuka uze urebe kuko uri Imana. Haleluya, dushyigikire cyane bana natwe Nyiringabo, dusubizemo imbaraga abo byari bigoye, abo byari binaniye, abari basubije hasi, abari bagiye. Uwiteka ubagarure mu izina rya Yesu, ubasubizemo imbaraga, wongere kubanezerwa kuko uri Uwiteka kandi ubakorere imirimo. Uko wari uri kera n'umusirikuri ntabwo ujya uhinduka, witwa Alfa na Omega, uri uwa mbere n'uwa nyuma. Turakwinginze n'uyu mwanya Uwiteka, ubwoko bwawe wongere kubwumvira kandi Nyiringabo wongere gukorana nabo iby'ubutwari kuko uri Uwiteka. Komeza kwamamara, ushyirwe hejuru, wumve gusenga kwawe mu izina rya Yesu. Amen, amen. Imana ibahe umugisha.